akafata akana akarenga no ku mategeko y'igihugu akanarenga no kuyimana, agafata akana kakajyana mu irogi. Ese iyo bamusanze yo bamwambitse ipingu akagenda, noneho bya bindi bye tutabonaga yatubeshyaga ntabwo biba bitangiye kugaragara. Noneho reka tureke Imana irenze ibyo ngibyo. Umunsi bwizaza noneho Yesu yaravuze ngo bazaza bakomange, babwiye ngo sinigeze mbamenye. Sambuto wanahanura regamaye, wavuga indimi, wakwigira ucyaha ukadukanga ukadutitiza, ariko nkubwize ko aya nkubwire ngo iherezo riri bugufi. Ubwo bishatse gusobanura yuko hari igihe kimwe cyo gukora ibyo ngibyo byo kwiyoberanya n'igihe cyo kurangira kwabyo. Cyane rwose. Ngaho tubwire mu ncamake uburyo ibyo bintu bishobora kurangira, ndavuga bishobora gushira mu bantu ku buryo abantu bavuga Imana koko bari kumwe nayo. Kuko hari mu isi harimo Satani, ahubwo abantu bari bakwiye kumenya Imana neza. Ugiye kuyivuga akamenya Imana yavuze iyo ariyo, kuko hari abavuga Imana ko burya Imana ni nyinshi. Kuba rero Imana ari nyinshi, wowe uvuga iyihe Imana? Niba uvuga Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo, wari ukwiriye kwakira Kristo. Noneho ikindi cya kabiri ukayoborwa n'Umwuka Wera. None niba Umwuka Wera atakuyobora rero, bivuze ngo iriya Mana uri kuvuga izaguhemba. Iyo uri kuvuga, niba uri kuvuga Imana ukajya gusambana, Imana uvuga ntabwo ari se w'umwami wacu Yesu Kristo, kuko iyo ntabwo basambana bayivuga, bayikorera. Iyo ni iyindi. Niba urimo kwibeta kuko batakubona ukagenda ukinywera ukadandabirana, wamara no kudandabirana ukagerageza gutega umumotari ngakujyana kugeze ku muryango w'iwawe, ukabwira umugore ngo rega madamu ngo nukuri ngo kose uyu munsi ndumva ntashaka kurya, ukagenda ukarya n'amabombo ukarara umurebera hirya ngo kuko ngo uri guhisha. Ndagira ngo mbwire ko mwene data, ibi bintu biri bugufi kurangira. Imana yawe niyo ngiyo, ntabwo ari yayindi se w'umwami wacu Yesu Kristo. Bisobanura ngo rero abakristo babimenye, nukuvuga ngo hari umuntu uzaguhagarara n'imbere akakubwira Imana, ariko kizatuma kumenya Imana ari kuvuga uzacunga ibikorwa akora. None se bimwe bavuga ngo habaho ibyapa byo wabivuza? Ibyapa ariko abantu nabo muri iyi minsi ngenda babwira ngo bareke kureba ku byapa, kuko Kristo yaraje kandi Imana yavuze ngo n'ingenzira n'ukuri n'ubugingo. Yesu niwe navuga ngo niwe cyapa kituyobora. Ibindi byapa byavuye he bakristo? Kuvuga ngo ntabwo dukeneye ikindi cyapa kitari Kristo. None uvuga ngo niba uri kujya ku kiriya cyapa gishobora no kirakurangira aho kitazi. None niba giparitse aha ngaha harimo kilometero, nugera imbere ukabona indi mihanda kandi cyapa wagisize aha, uzagera yute? Bisobanura ngo abantu barimo kwita ku byapa, yo mvuga ndabizi abantu barayadukanye ngo icyapa cyakuyobora ngo ukagera iyo ugiye. Ntabwo ngenda agira babwira ukuri kwa Yesu, ntabwo icyapa kizakuyobora ugere iyo ugiye. Icyapa kizasigara aha ugenda nugera imbere uyobe kuko utabonye Kristo. Arakoze cyane rero Jean Paul. Mu minota mike yadusigaranye ndagira ngo tumuhe akanya atubwire incamake n'umwanzuro tugera ku isoza ry'iki kiganiro. Ariko Jean Paul tuzongera tugutumire tugikomeze, kubera yuko ndumva hari ibintu byinshi kandi nzi neza yuko abantu bakeneye kumenya. Numva uzi ushobora kuzadusobanurira, uratwemerera kuzagaruka? Ndabyemera rwose, kuko ni byiza. Ntabwo iri sezerano rishya n'irya kera ntabwo wabivuga mu mwanya mutoya. Nk'uyu nguyu urabona ko tuvuze byinshi tunyuramo, ariko nyamara umuntu yakaba yagenda kimwe ku kindi gukebwa. Ibitambo mu isezerano rya kera byakizaga bite, byakorwaga bite kugira ngo bigere bihure mu isezerano rishyashya, kugira ngo noneho umuntu yinjiremo neza koko iryo sezerano rikore neza, yanyura hehe? Hari naho watubwiye ngo igitambo cyacumbaga umwotsi ukagenda ugahumurira Imana. Buriya bivuze ko hari shobora kuba hari n'icyayinukiraga. Ibyo ngibyo Jean Paul azabitubwira neza, uburyo ibitambo byahumuriraga Imana, uburyo abantu byo gukebwa, uburyo bw'amategeko ndetse n'ibya Kristo. Tuzagenda tubijyamo ikintu ku kindi gake gakeya, hanyuma tunarebe
n'ibingibi bindi by'inyuma, kuko harimo ibintu byinshi. Hari abagabo banywa amata y'abana kandi ari abavugabutumwa, abo ngabo nabo tuzabarebaho. Jean Paul afite akazi kenshi muri uyu mwaka, kandi tubasezeranije yuko tuzabibagezaho. Ariko kandi mujye mukomeza gukora subscribe, mukore share, ubifate ubishyire kuri Facebook yawe cyangwa se ahandi hantu, kugira ngo abantu bakomeze basobanukirwe neza n'ijambo ry'Imana, kandi tumenye neza inzira turimo ituganisha mu ijuru. Jean Paul, hari ikintu wabwira abantu tugasoza? Icyo nababwira, bashonje bahishiwe, umunsi muzatubwira tuzabitaba, tuze dukomeze dusobanura ibi bintu, kuko hari byinshi, hari ubuyobe buhari muri iyi minsi. Ni ukuri uzimana urareba gutya agahinda kakakwica. Wareba amatsinda asenga, abamwe barasenga, iri ni isengesho, ni ikibandi, kandi gusenga Imana yaragize ite, yarabivuze ukuntu abantu bakwiye gusenga. Yesu abyigisha intumwa ze, aravuga ati mujye musenga mutya. Ariko abantu ubwo gusenga gutyo ntibabishaka. Hari ingero nyinshi umuntu ashobora gusenga atabona runaka ngaze kumubwira tumva, akumva atasenze. Barashaka ibitangaza, barirwa birukanka imisozi yose bashakisha Yesu. Ba Yesu niba barabaye yo simbi, kandi Yesu aravuga ngo ntimuzajya hanana. Ibyo ni byinshi rero twagakwiye kuba tuvuga. Gusa cyakora icyo navuga kuri uyu munota, muri uyu mwanya mutoya muduhaye, ni ukubwira abantu ngo nimuve mu byo gutamba ibitambo. Urugero ngo nutanga amafaranga numve ko wabonye ijuru, uribeshya. Nugera mu gukebwa usanga ngo ubwo twebwe dufite imyenda tujye twambara myiza, ubwo dufite ukuntu twibombarika, ubwo tutabigera ukigaragaza rwose. Hari ugeze atanga akantu aravuga ngo ngibaze kwambara ijipo ndende ngari ukayikuramo wo gusambana, ngo se ngo wambaye kagufiya ahubwo bajya kumusambanya ngakirukanka ngo ubwukijijwe n'indi. Bikwereka ngo abantu bari nayo nisijuka. Ubwo rero nagira ngo mbwira abantu ngo ibyo kugaragaza inyuma ibyayo mategeko, dore ko abantu muri iyi minsi baracyakomeza kugendera mu mategeko. Mukora ibi nibi nibyo bizabakiza. Yewe hari n'imvugo ihari, wenda nabyo wenda ni mu makanya tuzongera tubivuga ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Noneho wareba kwizera ubundi n'ukuye, ese ubundi imirimo ivugwa ni iyi. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane. Mana urakoze cyane. Icyo navuga wenda nsoza, ndagira ngo mbabwire ngo dufate igitambo kari Kristo. Noneho nitumona Kristo akatubera umwami n'umukiza wacu ku bugingo bwacu, noneho ibindi byose ko ijambo ry'Imana avuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ni ukwakira Yesu. Ibindi byo bizagenda biza tubisobanurwa, kandi ni ukuri bizagenda neza. Murakoze cyane rero bakunzi ba Crediamo TV. Ikiganiro twari dufite n'ahangaha kicumbikiye, nababwiye yuko tuzagikomeza tugashyiraho ikindi gice cyacyo, tugasobanukirwa neza kuko ibyo umukristo yakagombye kuba akora ndetse n'ubukristo ubwo ari bwo. Turabakunda cyane rero, kandi mujye mudusengera. Muramutse mushatse kutwungura n'ibitekerezo, ushobora kujya hasi muri comment ukatwandikira, cyangwa se ukaduhamagara kuri telefone ihari, nayo nyivuge 0788 62 13 15. Abari hanze y'u Rwanda mubanza akamenyetso ko guteranya mugashyiraho 250. Murakoze, Imana ibahe umugisha.